Atangiye kuba yazana kuri Cedric ndetse na Alice ndetse na Dani ndetse na Kami. Ubwari bwo Shalomo twamaze kuba twabona ko yamaze kuba yapanga imipango zo kuba yahemukira Cedric ku rwego rwo hejuru. Ese uratekereza Cedric kuba atangiye kuba yizera Shalomo kandi azi ibintu byo mu minsi yasize, ibyo yabakoreye, ubuhemu yagiye abakorera? Uratekereza Cedric atagiye kwibeshya kuba yizeye ko Shalomo kuba yaje kubasaba imbabazi akanapfukama hasi? Uratekereza ahisemo neza? Ese wamugiriye inama? Iyi ngiyi bayize Tuganire Show hano kuri Venke Empire. Kandi niba ushaka kuba wagira uruhare kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri, ukaba urimo kubona utarakanda kuri buto ya subscribe, turagusaba kugira ngo ube wayikanda kugira tujyane ibiganiro byose bya filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Ese wowe uratekereza ko Shalomo ubugambanyi byo kuba yakora Cedric azawukizwa n'iki? Guys, nkwaye ikaze. Nibwo bwa mbere wisanze hano, ndagusaba kugira ngo wadutere inkunga yuko bakanda kuri buto ya subscribe kujya tujyane mu biganiro byose bari gutegurwa umunsi ku munsi kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri ndetse no kuri iyi channel. Ikindi tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo nimba ushaka kuba wagira uruhare kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri, maze ukatubwira nawe ukuntu uri kumva uko birazi ko bizagenda kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Murabizi ko ubwo tuvugana situation Cedric amaze kuba yajyamo ni mbi cyane, kuba Shalomo ndetse atangiye kuba yamugambanira cyane ngo abe yamurya imitungo ze zose, kugira ngo hanyuma yo kuba Cedric bashaka kuba bamwicisha, bakaba bamukureba imitungo ze zose, bakamwica barangije kuba bamukuraho byose. Uratekereza biraza ko hazagendutse? Guys, ibibazo byo bikomeje kuba byaba ibibazo, ndetse bikomeje kuba byafata urwego rukabije cyane, kandi ntabwo tuzi uburyo Cedric azabyitwaramo umunsi umwe azisanga kuba yifashe akagirira impuhwe Shalomo yahisemo nabi. Ese ko tubona Shalomo buri muntu wese atangiye kuba yamwigiraho umwana mwiza, kandi tukaba tuzi ko Shalomo ari sekibimbi cyane, nta muntu n'umwe ashaka ko yamugira inshuti, ahubwo ari ubugome ashaka kuba yakora Cedric, kuba yamwambura imitungo ze zose? Ese uratekereza Cedric bino bintu azabicika? Ese we naza kuba yamenya ukuri, akamenya ko Cedric ndetse na Kami bavukana, utekereza ko azabikora iki? Ese Dani we ntaza kumenya ko chéri we Kami avukana na Cedric, uratekereza ko we azabyakira ute? Ese kuba Cedric atavugisha ukuri, adashyira ukuri hanze, utekereza ko atari byo biri gutuma noneho ibibazo bikomeje kuba byaba ibibazo? Kuba Cedric yarakomeje kuba yatsimbarara ku kuri, ntabe yavuga ukuri kose, abe yavuga ko ari umukire, utekereza ko atari byo biri gutuma noneho n'ibi byago byo kuba Shalomo ari gupanga imipango zo kuba yazamunyaga imitungo ze atariho biri kuva? Ese Cedric kano kanya wamugiriye inama? Cedric ni iyihe nama wamugira, ikintu yakora muri aka kanya kugira ngo nawe yisange bino bibazo byose ndetse n'izi mipango zose zo Shalom ari kuba yamupangira zibe zapfiramo? Guys, niba ukurikirana filime yacu Umukire mu Miliyoneri, icyo usabwa ni ukuba wayigiramo uruhare muri rusange. Kandi kuba wayigiramo uruhare nta kundi, ni ukuba watanga ibitekerezo kugira ngo ube watubwira nawe ukuntu muri kumva uko biraza kuba byagenda kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Kandi murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko muri abantu b'agaciro mu bikorwa byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi hano kuri iyi channel. Nimba wahageze rero, ntugende utarebye nimba warakanze kuri buto ya subscribe, kugira ngo nawe ube wagira uruhare kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri muri rusange. Ese wowe ibi bikorwa Shalomo atangiye kuba yapangira Cedric bizacamo? Ese izi mipango mibi Shalomo atangiye kuba yapangira Cedric zizacamo? Kuba apanze kuba yamurya imitungo ze, utekereza ko bizamukundira? Ese utekereza ko Cedric muri aka kanya kuba atagaragaza ukuri atari byo bituma noneho bose bakomeza kuba bamugendaho? Kuba Cedric muri aka kanya atagaragaza ukuri, utekereza ko atari byo biri gutuma noneho ibibazo byose bikomeje kuba byamugeraho buri kanya? Ese ni iyihe nama wamugira muri aka kanya Cedric kugira ngo nawe yisange bino bibazo byose? Bitari byamugiraho ingaruka ikomeye cyane, kuko turabizi neza ko byanga byakunda uyu Shalomo uje guca, uyu Shalomo utangiye kwiyoberekanya bene kano kageni, hari ikintu kibyibushye ashaka kuba yakorera Cedric ndetse kizamugiraho ingaruka zikomeye cyane, ku buryo azicuza ubuzima bwe bwose impamvu yakomeje kuba yizera Shalomo ku rwego rwo hejuru. Ese ni iyihe nama wamugira muri aka kanya? Cedric ni iyihe nama wamugira kugira ngo nawe yisange mu bibazo byose, izi mipango zose Shalom ari kupangira zarapfuye? Guys, rero wowe nimba wageze hano kuri iyi channel, ntuhave utabanje wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo tujyane mu ibiganiro byose bya filime yacu mu kirere mu miliyoneri, kandi ntugende utabanje watanga ibitekerezo kugira tujyane mu bikorwa byose bya filime yacu mu kirere mu miliyoneri. Kandi ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro.